miryango ifite abayo bashyinguye muri urwibutso rwa Rebero. Kuri uyu munsi dusoza icyumweru cy'icyunamo no kwibuka ku nshuro ya 25, by'umwihariko turibuka abanyapolitiki bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ihuriro ry'igihugu nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki n'imitwe ya politiki irigize twifatanyije n'abanyarwanda bose kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Turibuka kandi by'umwihariko abanyapolitiki bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi bakazira ibitekerezo byabo bya politiki. Nk'uko insanganyamatsiko tuzirikana muri ibi bihe bivuga, turibuka twiyubaka. Ni ngombwa ko twibuka abanyapolitiki dukomeza kubaka igihugu cyacu, dukomeza guteza imbere imiyoborere myiza. Abanyapolitiki twibuka uyu munsi ku nshuro ya 25 bishwe bazira ubutwari bwo kwanga ikibi, biyemeza kurwanya ingoma y'igitugu, baharanira igihugu kirangwa n'imiyoborere iboneye, imiyoborere iha agaciro abanyarwanda bose nta vangura. Ntabwo byaboroheye kuko ubutegetsi bwari buriho bwari bufite imbaraga n'ibindi byangombwa byose byabufashije gushyira mu bikorwa umugambi wabwo wa Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni umugambi wateguye igihe kirekire cyane. Abanyapolitiki twibuka uyu munsi harimo abashyinguye hano ku rwibutso rwa Rebero, ariko hariho n'abandi bari hirya no hino mu gihugu baturukaga mu mitwe ya politiki itandukanye. Uko bizwi, politiki ni ubuhanga bwo kuyobora no gucunga umuryango w'abantu kugira ngo bagire imibereho myiza n'iterambere. Ariko ubutegetsi bwari buriho ntabwo bwubahirije ayo mahame y'imiyoborere myiza. Bavanguraga abenegihugu babaciyemo ibice, bakoraga irondakoko n'irondakarere, bakimakaza urwango mu benegihugu, bakica abantu babaziza uko Imana yabaremye, abandi bakazira ibitekerezo byabo bya politiki. Barenze ku mahame y'uburenganzira bwa muntu n'ayo kwishyira ukizana kwa benegihugu. Birukanye abantu mu gihugu cyabo babavutsa kwiga, babaheza ishyanga. Ni ubugome ibyo byose bwaranze ubutegetsi bwateguye bukanashyira mu bikorwa umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni akaga gakomeye u Rwanda rwagize bwo kugira abanyapolitiki nk'abo. Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yahagaritswe n'abana b'Abanyarwanda. Bari intwari bafashe icyemezo cyo guhaguruka barwanya ingoma yateguye ikanashyira mu bikorwa umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi. Uru rugamba ntabwo rwari rworoshye, ariko kubera kurwanira ukuri rwarashobotse. Ni muri urwo rwego dushimira imitwe ya politiki n'abanyapolitiki bagize uruhare rukomeye muri uru rugamba rwo kurwanya ingoma y'igitugu no guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Bidutera ishema twebwe abanyapolitiki bariho muri iki gihe, ariko kandi biduha n'umukoro ukomeye wo guhora tubibuka no gukora ku buryo imiyoborere myiza baharaniye tuzakomeza kuyigira intego yacu. Niyo mpamvu twateraniye hano uyu munsi kugira ngo twongere twibuke twebwe turiho, tubahe icyubahiro bakwiye kandi dukomeze kubashimira ubutwari bwabo n'ubutagamburuzwa bwabo bagize. Mu gukomeza kwibuka twiyubaka, imitwe ya politiki n'abanyapolitiki muri iki gihe twafashe umurongo uboneye wo gukora politiki yubaka. Twiyemeje gukora politiki ishyira imbere ubumwe bw'Abanyarwanda, tukajya inama kenshi, tugaharanira ubumwe bw'igihugu n'ineza y'Abanyarwanda bose. Twiyemeje kubaka imiyoborere myiza iharanira imibereho myiza n'iterambere ry'Abanyarwanda bose. Niyo mpamvu
mu mitwe ya politiki twafashe icyemezo cyo kwitoza twebwe abakuru no gutoza urubyiruko rwacu politiki yubaka. Ikindi ni uko kuba imitwe ya politiki mu Rwanda dufite urubuga duhuriramo tukaganira tukajya inama tukanatanga umusanzu w'ibitekerezo ku bibazo biremereye igihugu dusanga ari uburyo bwiza bwo gukomeza guteza imbere demokarasi y'ubwumvikane n'ubumwe bw'igihugu. Ayo niyo mahitamo yacu twebwe Abanyarwanda. Nta n'indi demokarasi itajyanye n'amateka yacu dukeneye. Nyakubahwa Perezida wa Sena, banyakubahwa mwese muteraniye hano, miryango ifite abayo twibuka uyu munsi, ndasoza nongera gusaba imitwe ya politiki n'abayoboke bayo kwirinda icyo ari cyo cyose cyaba intandaro y'amacakubiri. Tukirinda kandi tukarwanya ingengabitekerezo ya jenoside n'ibifitanye isano nayo. Ndasaba ko dufatanya tukarwanya uwo ari we wese watekereza kugarura politiki isenya yitwaje icyo ari cyo cyose. Nimureke dukomeze dufatane urunana, twubake u Rwanda rwacu, dushyire imbere ubunyarwanda, tubungabunge ibyo u Rwanda rugenda rugeraho rubikesha imiyoborere myiza. Imitwe ya politiki ndabasaba kandi gukomeza gutegura neza urubyiruko rwacu, turutoza gukunda igihugu, gukunda umurimo, kwigirira icyizere no guharanira kwiteza imbere. Dufatanye turinde urubyiruko rwacu icyarurangaza icyo ari cyo cyose. Nyakubahwa Perezida wa Sena, banyakubahwa mwese muteraniye hano, miryango ifite abayo bashyinguye hano muri uru rwibutso rwa Rebero, ndabashimiye, murakoze, mureke dukomeze kwibuka twiyubaka.